yari tanze no buso muganura wabere mu mudugudu wa Rugarama mu kagari ka Nyarutarama abayo ni muhango gutaha igicumbi cy'itoro kibatswe mu mudugudu wa Rugarama nkuko mibona rero zimwe muziko nkuko insanganyamatsi kubivuga yuko umuganura ari isoko y'ubumwe n'ishingiro ryo kwigira twataye cyo gicumbi rero cy'umudugudu wa Rugarama ifite amagambo meza cyane aganisha mu kwishakamo ibisubizo nkuko mibona abaturage bafite insanganyamatsiko ngo dufatanyirize hamwe twishakemo ibisubizo gukorera hamwe ni umusemburo w'iterambere bigaragara yuko rero abantu bishyize hamwe y'abantu bubatse ubumwe by'umwihariko no mudugudu ubona barashyize hamwe cyane bakunywe ishakamo ibisubizo uretse n'igicumbi cy'itoro twatashye kiriho amagambo meza cyashikaga abaturage gukora no gushakamo ibisubizo hari n'ibindi bikorwa bitandukanye bagiye bafite bishyizeho irondo ry'umwuga ku buryo ni umuti ugiye kumara amezi agera muri ane nta cyana kimwe kihabaye kandi bari kuresha neza bakabasha no kwemera bagize irondo bishatse kubona ibisubizo bashobora kwibakira ikiraro itunganyiza imihanda ndetse nk'uko mwabibonye imihanda yabo bamaze kujya nibura ibipangu bigera nko mu munani barimo gucana bakoresheje ku buryo bishaka ibisubizo icyo rero twakongera gusaba n'indi midugudu ni ugumya kwishyira hamwe bagoza hamwe imbaraga bakishakamo ibisubizo bakabasha gukemura bimwe mu bibazo baba bafite cyane cyane bakarwana ikintu kijyanye n'uko abana bose bagomba kugana ishuri nk'uko uno mudugudu abana babo bose bariga nta mwana umwe utiga nawe bananiwe kwiga kubera ubushobozi bagiye babafasha bashingiye ku nkunga leta igenda ibaha ariko bagira ikindi bitanga bashakira inifomu bashakira amakayi ku buryo abana bo mu mudugudu biga neza bumva rero cy'icumi twatashye murebye no gasongero kacyo hariho umupira ntabwo siporo ni ubuzima nta nubwo mu rwego rw'imiyoborere iyo abaturage bakina nabwo byongera ubusabane bigatuma basabana bigatuma babasha no kwikumira amakimbirane mu ngo iwabo niyo mubona uyu munsi nk'uko twanashimira abikorera ba muri uno murenge batanze imyambaro ku kipe mu gihugu